Musaza bimeze biteze mwana? Noneho amagurukiye. Wambonye se? Kandi se nagakina bakubise. Papa yarambwiye ngo ntabwo watwara umwana udafite utarwaye se, ibyo bintu byumva gute? Ubu ndi kuyiga nk'uri kuyiga. Koroza se bitwaye? Ingo se, ubu ndi kuyiga nk'uri Ese ntabwo wambonye? Ntabwo ubona? Eh. Bari Reka. kubicara bicara kandi cyambwira. Karabaye. Cara nyine dupange ukuntu tugiye kugenda. Turabuye se mwana? Twembi nakwiteza irasaga turuka umwe umwe n'undi umwe. Akazi iwawe nayo gatangiye ibintu by'amafaranga nge uratekereza bishyushye, ibintu byabaye danger. Vuga bizima ariko reka kunyizikesha wowe unyumvire ngane kane kane. Ubundi ntidusanzwe tuvugana karande. Isanje wowe bimeze bite? Ajya kamwe ntacyo kamfashe. Nyine Iyo cyabaye amazi kiri kundya Namwe kimeze ntabwo nabi kugira ngo ngo kamwe tuvugane. bihoreho ubu nshaka amasazi kandi urabizi neza urabishobora. Bitwaye iki se? Ndi buvemo. Wanjye n'inzara iranyiciye bro. Ufite kubikora neza. Mbonye inzira ya macupa nayo macupa imbwa y'umugabo. Njye ntabwo njya mvugira aho, nta kintu gihari. Mbonye inzira nyine. Nyine tubanze tugende muri byose. Mbonye inzira. Twose tuza noneho ntabwo tuzi ko turi bujyane. Nyine uretse kumva se tuze. Nangaga rero akabintu. Ndetse kose reka. Ugende mbwa. Kose yuko umbwira ngo mbe ndetse none se nitujyana ntabwo ndi bubikoreho. Eh? Ntabwo ndi bubikoreho. Tugiye kugenda. None se tugende nyine nawe reka. Isutamishwa nga wowe kugera n'ikijya. Erega iyo ugiye ugasanga Bitese bro. Kurumba. Ucuki. Jemani. Ya. Ufashe hakiri kare ngo nde no kubireba. Ariko umwana noneho arimo. Wamubonye se? Wamubonye. Byambariye ariko tubona hano Nange arabona ko biba bimeze neza. Umusaza aritonda arambwira ati Eh. ntabwo batunga umugabo ahubwo ni ahantu uzayicuruza. Bishoboka bite se? Irabana. Ngira n'indi mpano. Ubutwebwe. Yibye. Nangahe se mwana? Nangahe kwishyura njyewe niba Reka tubanze turebe. Tubanze ahantu yakwinjira abana. mwereka ariko urebe uko uburyo yaba Mwana utwaje abandi. Umva mani Tubwire ibintu bizima mani, turi ku isoko, njyewe mfite n'ikibazo, nihagurukire nigende. Abantu barishonjesha mani. Ubwisonzi urabona inzara yakwishyura. Reka niho mbabwire mwana. Reka tuze. Mani wa wabaye sitari ukava ku bintu by'urwego. Bari bakubwiye ngo ikimari. We nimba umufa icyaha. None se reka baze wagira se ukagira n'inzara. Reka nawe twigendere niba nta n'ikintu Oya kizima. ndagifite mwana. Umva bro. Rero atari ibyo kubeshya. Dukwiye inzara yo muri Ukraine na Amerika. Uri kubyumva tuyikuye. Aba bantu twigende, aba bantu Oya, nabo bavanye. baruciye mwana, baruciye mwana. Agasimuka. Ntimukaje Ntimukaje no gutakara hanze nta ubuzima. Yagishinyika abantu bishonje wabo. Noneho rero dukwiye inzara yo muri Ukraine na Amerika. Njye mfite mushiki wanjye w'umukire. Mvuze ngo garu garu. Wese nkigenda w'umukire. W'umukire byatanje. Mwana uzi ko afite icyo kurya. Mwese arabakubita ibyo kurya munsi y'umwaka. Oya mureke tujyane rero noneho sasa. Twagiye. Ahagarare neza. Ariko si mushiki wanjye yakugaburira amani. Ahita avuga ko ubutware buzaboneka. Ziba. Ndaje tugende bana.